makuru ya natunguye abatari bake nuko ikipe ya Lyon Sport yamaze kugura umukinnyi Niyonzima Ali, iyo akaba ari umukinnyi rero mushya w'ikipe ya Lyon Sport, akaba ari umukinnyi usanzwe ukina hagati mu kibuga. Uyu mukinnyi rero akaba agomba gukinira ikipe by'umwihariko muri imikino yo kwishyura. Uyu rero ni umukinnyi waherukaga hano mu Rwanda ari mu ikipe ya APR Football Club, aza kuyivamo ajya mu gihugu cya Oman, aho yari ajyanye na murumuna we ariwe Ngandu Omar, ariko icyo gihe nabwo babashije kwitwara neza cyangwa se by'umwihariko ari Niyonzima we nabwo byabashije kugenda neza, biza kurangira rero agarutse hano mu Rwanda. Byanavugwaga ko ashobora no kuba yasubira mu ikipe ya APR Football Club, ariko birangiye yerekeje mu ikipe ya Lyon Sport. Naba ubwo n'undi mukinnyi rero nawe ugiye gukinira aya makipe yombi, wahoze mu ikipe ya APR akaba agiye mu ikipe ya Lyon Sport. Cyari ibingibi ntabwo byari byoroshye gukunda, ntabwo byapfaga kubaho kwa abakinnyi bakinira muri aya makipe yombi. No gwenda ari Niyonzima atavuye mu ikipe ya APR kuko yabanje kunyura muri Oman aragaruka, ariko ubundi kuri inshuro ho bisigaye byoroshye cyane, amakipe asigaye anatizanya abakinnyi. Murabizi ko ikipe ya APR ubu ngubu yatije ikipe ya Lyon Sport umukinnyi rutahizamu Sugira Ernest. Uyu rero ari Niyonzima akaba ari umukinnyi nawe ugiye muri ikipe ya Lyon Sport, ubwo rero bikaba byitezwe ko nawe agomba kuyikinira muri iyi mikino yo kwishyura. Uyu nguyu rero akaba ari n'umukinnyi usanzwe ukinira ikipe y'igihugu Amavubi. Uyu ari Niyonzima rero akaba mu yandi makipe yanyuzemo, birumvikana ari ikipe ya Mukura ndetse n'ikipe ya AS Kigali, ayo niyo makipe yanyuzemo abona kujya mu ikipe ya APR. Nuko ayivamo ajya muri Oman ntibyakunda aragaruka, akaba rero aje mu ikipe ya Lyon Sport. Uyu mukinnyi rero ari Niyonzima, ubwo birumvikana ko azaba afite akazi katoroshye cyane cyane hagati mu kibuga ku ruhande rw'ikipe ya Lyon Sport, kuko hari abakinnyi bandi, hari abakinnyi nk'aba Mugeni Fabrice bashobora kuzajya bakinana n'ubundi babanzanya mu kibuga, abakinnyi nk'aba Sidibe, hari abakinnyi nk'aba Komodore Urukwiye, akaza Nizeyimana Mirafo ndetse na Shimimana Amran. Abo ni abakinnyi rero hagati mu kibuga ku ruhande rw'ikipe ya Lyon Sport. Ni bande bazajya babanza mu kibuga, kuko aba bose tubabwiye birumvikana ntabwo babanza mu kibuga icyarimwe ku ruhande rw'ikipe ya Lyon Sport. Uyu mukinnyi rero Niyonzima akaba rero ari umukinnyi wavuga ko nawe ibye kujya muri ikipe ya Lyon Sport bisa nkaho byatunguye abatari bakeya, si benshi bari biteze kumva ikipe itangaza ko yamaze kumusinyisha ari Niyonzima. Ese Kirasa umutoza uri gutoza ikipe ya Lyon Sport ubukanye twababwiraga kuri ari Niyonzima wamaze kujya mu ikipe ya Lyon Sport. Uyu mukinnyi rero akaba ari umukinnyi ukina hagati mu kibuga, akaba mbere yo kujya mu gihugu cya Omar mu gihugu cya Oman yari ari mu ikipe ya APR Football Club, mbere yuko ajya muri Oman ajyanye na murumuna we Ngandu Omar. Uyu mukinnyi rero akaba yaragarutse birumvikana ntabwo byamuhiriye muri kiriya gihugu, akaba rero ari umukinnyi mushya w'ikipe ya Lyon Sport. Ndetse umutoza Alain Kirasa akaba yagize icyo avuga kuri uyu mukinnyi ari Niyonzima, ndetse anavuga no ku mukino bagomba gukina n'ikipe ya Espoir muri championnat. Reka tubareke mu byumve akaba abivuze nyuma y'imyitozo yamaze gukoresha mu kanya gashize. Abakinnyi moralement cyangwa se mu buryo bwo kwitegura physiquement na tactiquement bameze neza, abakinnyi badahari. Hervé yarakoze ku wa mbere, ariko ku wa kabiri no ku wa gatatu yari asubiye mu Rubavu kugira ngo yitabire ubujurire, ariko mu kanya tuvuganye yambye ko ibintu byagenze neza mu buryo ejo azaza nawe akore. Abandi badahari ni Iranzi, muraza amakuru ye ko yaragiye muri test muri Egypte. Abo ngabo nibo tudafite, abandi bo bose barahari kandi bameze neza. Twabonye mu bakoze ariko ntabwo harimo Kimenyi, twabonye Kimenyi yamaze iminota myinshi hanze, Iradukunda Eric Radu, Sugira Honest, ibibazo byabo bimeze gute? Yawereye kuri Sugira kuri match ya AS Kigali yaragize imvune, hari umupira muri duel na Latif yaramuteye umugeri navuga no ku mugongo, yaragize ikibazo ubu ngubu ntabwo ameze neza ijana ku ijana. Nawe ntabwo tuzafata risk yo kumukoresha kuri iyi match. Ive nawe afite igisebe kinini cyane, mu buryo aho ngaho ni secteur dufite abakinnyi benshi, dufite abanyezamu bane, mu buryo ubu ngubu na ku bandi nabo ni indi opportunity kugira ngo nabo tubarebe, nawe kugira ngo akomeze yivuze kugira ngo igikombe cy'intwari tumurekipere. Hanyuma uwundi Radu we afite amakarton jaune atatu, niyo mpamvu mwabonye ko
mushize muri groupe kugira ngo akorane n'abandi kugira ngo ari Samuel ari accept bamenyereze kuri ya mwanya kugira ngo turebe solution za samedi ugakomojeho ari Samuel ari accept mu bamenyereze kuri ya mwanya ariko Samuel naturellement umukinyi wo muri Ax ese abantu bakwitega Axel nka introduction ye muri cyangwa debut ye muri championnat muri uyu mwaka ejo dufite imyitozo iri tactique ejo nzareba izo option ebyiri option ya mbere ni Samuel option ya kabiri ni Axel ku buryo turi bufate decision kugira ngo turebe ninde uri bubanze kuri match uyu munsi hari amafoto yagaragaye ikipe ya Rayon Sport yamaze gusinyisha umukinnyi hagati mpuzamahanga w'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi Ali Niyonzima wabagize uruhare mu kumurekomanda kugira ngo atangire akazi muri Rayon Sport yamaze gusinya byarangiye umwakiriye ari contact zari zakozwe n'abayobozi mu buryo bye bambajije inama nabwiye ko ari umukinnyi mwiza ni umukinnyi wa ekipe nationale ni umukinnyi ufite experience ni umukinnyi ufite taille nikino gikonta cyane ku mugire récupérateur mu buryo défense yacu akenshi yahuraga n'ibibazo abakinnyi dufite nabwo tukavuga ko ari babi nabona abakinnyi beza ariko navuga ko muri registre yo kuba milieu purement défensif ari Mirafa ari na Commodore ari na Mran nabwo bafite iyo qualité navuga ko ari abakinnyi 6.5 cyangwa 8.5 ariko uriya ni numero 6 wuzuye mu buryo biri budufashe kugira ngo afashe ekipe tuzareba état de forme ye kuko yaramaze iminsi akina mu barabu tuzareba uko ameze kugira ngo dufate decision nimba turi bumukoreshe kuri match ya samedi cyangwa se muri tournoi ziri imbere n'izindi match za championnat tugarutse gato kuri iyi match yo muri weekend Sarpong ntabwo hari sugira ntabwo hari no kuvuga ngo solution ihari ni Yannick wenyine Cedric Adanyogo urwego rugura rubona gute ese Ramwe avuganye na management ya ekipe se ibyangombwa bifite bimwe birabita kimwe match mutubwireho ubu ngubu transfer zabaye open no munsi ni ukuvuga ko manager arimo kubikurikirana we na sote mu buryo ejo cyangwa se kuwa gatanu tuzaba twabimenye kugira ngo dufate decision nimba turi bubakoreshe ariko dufite n'abandi bataka dufite Yannick dufite Gilbert ni profil zindi zitandukanye kandi biri dusabe kugira ngo mikinire yacu duhindure uko dukina kugira ngo bariya nabo badufashe kuko bafite qualité zitandukanye bafite kugumana umupira bafite vitesse bafite dribble bafite gushota mu izamu ibyo ngibyo byose tuzabigenderaho mu buryo nararebye na match ya Espoir ikina na Kiyovu ubu ngubu namenye point faible zabo cyangwa se point fort zabo uko bakina mu buryo byose biri budufashe kugira ngo ari plan A cyangwa plan B turi bukoreshe kugira ngo iriya match iri kapitali kuri twebwe kugira ngo tuzayibonemo amanota atatu coach mu gihe gito umaranye Rayon Sport umutoza mukuru uniyungirije babonye warintroduje cyane se Kamana Maxime mu mwanya wo gukina uhagije ariko mu gihe wari kumwe na Espinoza ntabwo yigeze wenda ba nka nimero ya mbere cyangwa se n'umuntu wawe umwanya munini mu kibuga iki cyahindutse se wenda mukiri kumwe n'undi mutoza wundi haburaga iki wenda kugira ngo se Kamana Maxime wone umwanya wo kubungu ari mu bakinnyi b'abaforward ba Rayon Sport bizewe ni umukinnyi wundi watubwiraho iki wenda kuri karite wenda zituma muri na minsi uri kumwe mu mwanya w'urambuye wo gukina buri mutoza buriya agira filosofie cyangwa se uko abona abakinnyi kuri njye nkunda abakinnyi bari très technique bafite mobilité kuri attaque izo qualité Maxime arazifite ari Gilbert n'abakinnyi bihuta cyane n'abakinnyi baza gusaba umupira bashobora kudribla bafite ama qualité z'abataka navuga gutyo aba bakiza bose kugira ngo nabo tubahe chance kuko n'abakinnyi bari technique bakina umupira ariko ari n'abandi batoza bumva ko profil izo bashaka ni umukinnyi ushobora kuba défensivement cyangwa se iyo atakaje umupira uko nagomba kwireplasa cyangwa se uko agomba gufunga inyuma akagendera kuri ibyo ngibyo kugira ngo abo ngabo bafite race yo kwelimina yo kudribla cyangwa se yo kuba technique babashira ku Rwanda yewe mbafitiye confiance ijana ku ijana mu buryo no kuri match ndashaka kugira ngo nongere kandi mbaye confiance ari we ari Ciza na Gilbert kugira ngo bazamuri icyizere cyabo kuko ari abakinnyi beza kandi bazafasha ikipe yacu akabari arekirasa umutoza w'ikipe ya Rayon Sport uri kuyitoza mu gihe n'undi ikipe kiri gushaka umutoza mukuru birumvikana kuko gahunda no gushaka umutoza mukuru uzatoza ikipe ya Rayon Sport ubwo n'umutoza uzasimbura Espinoza birumvikana hanyuma rero akaba yavuze uko ikipe yiteguye umukino bari bategura gukina n'ikipe ya
Espoir kabari umukino w'umunsi wa 18 wa championnat n'umukino uzaba kuri wa gatandatu ukaza uhuza rero ikipe ya Lyon Sport n'ikipe ya Espoir ukazabira hariya kuri stade ya Kigali hanyuma kaba yanavuze no kumukinyi Niyonzima Al umukinyi mushya w'ikipe ya Lyon Sport wasinye amezi atandatu ubwo birumvikana ni igihe kingana n'iyi mikino isigaye ya championnat muri rusange ndetse ubwo n'indi mikino ikipe ya Lyon Sport izitabira ubwo harimo ni irushanwa ry'igikombe cy'amahoro birumvikana uyu mukinyi rero Niyonzima Al akaba yavuze aho atandukaniye n'abandi ndetse n'icyo abona ashobora kuzafasha ikipe ya Lyon Sport birumvikana muri iki gihe cy'amezi atandatu kereka wenda baramutse bayongereye ariko ubundi basinye amezi atandatu kindi wenda mwamenya ku ruhande rw'ikipe ya Lyon Sport kuri uyu mukino bazakina n'ikipe ya Espoir Sugira ntabwo ahari ndetse na Radu aba ntabwo bazakina kuri uyu mukino hanyuma ariko kandi uyu mukinnyi Danyogo yunguyu nawe bikaba bitaramenyekana niba bazakina uyu mukino kuko ibyangombwa bye baracyabitegereje nibyo ngibyo rwo twaba tubabwiye ku ruhande rw'ikipe ya Lyon Sport